ПРУ-ТВ. Munyanja ya Atlantic hari agace kagizwe n'ibirometero birenga miliyoni hagati ya Floride akitwa Bermuda ndetse na Puerto Rico. Ni agace gakuze nka mpande eshatu. Uwumvise aka gace ntibyakura kuwumva ako gace impamvu kagarukaho kenshi kuko kaba ari agace byonyine cyangwa ari ahantu mu mazi birahagije ngo byumvikane ko ari ibintu bisanzwe. Gusa aka gace ntigasanzwe. Aka gace gasa nk'akamaze kurenga imitekerereze ya muntu mu binyejana byinshi by'imyaka ishize. Bakita triangle de planete. Hashize imyaka irenga 500 aka gace ariyo birayo kuri benshi. Ni agace kamize amato arenga 1000 n'indege nyinshi cyane zagiye zikanyura hejuru ziganuka zikagwa mu ntiyagira ikintu na kimwe zikaga hejuru kigaragaza. Bisa nka nyirantarengwa kuko ntawe uzikirimo gikura kikanyuze gikura icyo ngeze kinyuze hejuru aho. Benshi bagiye bapfa bucece kandi mu ibanga bagashira muri uku kuzimu uko yabiye abatari bake. Benshi bakishe imva ya Bermuda kubera umubare w'abantu kariye. Hashize ibinyejana byinshi abantu bibaza ikintu cyisha ahantu. Benshi bagiye bavuga ko hashobora kuba ari amashitani akurura ikintu cyose kihegereye. Abandi bavuga ko ari ibiremwa bidasanzwe biri muri ayo mazi byaturutse mu isanzure. Hari abagiye barokoka aka gace bakavuga ko bagiye bumva imbaraga zidasanzwe zangiza kandi zigajigiza cyane ubwato cyangwa indege baba barimo. Nta butabazi buba bukorerwa muri triangle de Bermuda. Uwahenje arapfa kuko bagerageje gutabara nabo ntibagaruka basi ku buzima. Abarokotse n'abagwa bagisoma kuko benshi bahageze bari mu mva z'indege n'amato byashaje byagiye babanziriza ku ndiba ya Atlantique. Ni izihe mbaraga zidasanzwe zatumye aka gace gahinduka imva ikomeye cyane ikiremwamuntu? Umuntu yakwizera ko ari ibiremwa bidasanzwe biba muri aka gace cyangwa ni ibiza bisanzwe biterwa n'imiterere y'isanzure n'isi muri rusange? Kubera iki ibi byose biba mu kazinga k'amazi menshi y'inyanja ngari nka Atlantique? Murakaza neza mu gace k'amayobera. Mbahaye ikaze mu kiganiro cyitwa Sobanukirwa. Ndi Harerimana Frodoire. Byose byatangiye kumenyekana mu kinyejana cya Christophe Colomb wavumbuye Amerika. Hashize imyaka irenga 500 impanuka no kuburirwa irengero ku byagiye bihanyura byaburiye ibisobanuro. Mu mwaka w'igihumbi 1963 ubwato bwitwaga Serifa Queen bwapigaga uburebure bwa metero 130 zari zitwaye abantu 139 bwaburiye irengero ubwo bwanyuraga muri triangle de Bermuda. Hashize amezi 6 indege z'ingabo za Amerika ziri mu bwoko bwa PC-135 zanyuze hejuru y'aka gace zihanuka byihuse zibura irengero. Hadashize igihe kinini ubundi bwato bunini bwitwaga Good News bwari bwikoreye toni 2500 by'ibicuruzwa bwari giteye muri aka gace. Mu mwaka w'igihumbi 1948 indege mu bwoko bwa DC-3 yajyaga Miami yitwaye abantu 36 nayo yahanaye gukiye muri aka gace iburi rw'irengero mu gihe yari imaze guhabwa amabwiriza yo kugwa hafi aho. Mu mwaka w'igihumbi 1946 umugore n'umugabo bari mu kadege gato bavuze ko bari mu gace kari hagati ya Bermuda na Floride bakumva ibintu bibakurura. Iburiro rw'irengero ry'ibintu bihambaye byaburiwe mu birere muri aka gace mu mwaka w'igihumbi 1945 bakundiye igishushanyo z'abanyamerika bitwaga Avengers zo muri Escadrillas 19 muri ingabo za Amerika turi mu ntambara ya kabiri y'isi yose. Izi ndege zari zigiye gukorera imyitozo hejuru ya triangle de Bermuda mu nyanja Atlantique turi mu kuboza 2005. Ni abapilote bari batwaye izi ndege ubwo bari bageze hejuru y'aka gace ka Bermuda mu nyanja Atlantique bari batangiye kumva ibintu bidasanzwe bibakura. Uyu yitwa Lotelle Natal, umupilote umuhanga cyane. Akumba kacu kayobora indege ntabwo kari gukora tumaze kurengana harakarwa kandi mu by'ukuri ntabwo tuzano turi kujya. Ntiturimo gushobora kwiyobora, ntituri kubasha kubona uburengerazuba, turi ko bunyanwa mu majyaruguru tutabishaka kandi ntitubasha kwiyobora. Aha yasabwaga ko bamufasha kugira ngo abashe kubona aho yagwa kuko yakururwaga n'imbaraga n'abatazi. Yabonye ubwato hasi mu mazi ibumoso bwe.
ajya kuri rwirengero yavuze ko none habonye urumuri byasiga nk'abonye inzira indege ye n'izindi byari kumwe zese zimanuka bucumu ziburi rwirengero hari samani minota z'umugoroba ibi iyo byagenyaga kuba abajyaga gutabara no gushaka imirambo nabo ntibagarukaga izi ndege zikimara kugwa abategetsi ba Amerika bohereje indege mu butabazi itwaye abantu 13 nabo ntiyigize garuka iki cyabaye kimwe mu byago bikomeye byabaye ku ndege z'intambara zabaye bibaye muri Triangle de Bermude abahanga mu gukora ubushakashatsi bavuze ko iyo ari impanuka idasobanutse batabonera ibisobanuro bikiba abantu batekereza ko abapilote b'izi ndege baba bashimuswe n'ibiremwa bidasanzwe by'amayobera ngo byaba byaraturutse mu isanzure bizwi nka OVNI n'imiryango yabo yatinze kwemera ko bapfuye kubera ko nta kimenyetso na kimwe cyabigaragaza usibye kutababona gusa nyuma yo kubura abantu bose ndetse n'abagiye kubashaka hashize imyaka 50 igisirikare cya Amerika kitarava ku izima cyasubiye gushaka ibisigazwa bya za ndege ngo bavumbure ikintu cyinshi kimuri kari agace kamaze guhitana ubuzima bw'abantu benshi bakuze ubwato bufite ubushobozi buhambaye mu guhangana n'imihengeri babwise VTP 6 babwurije hafi ya Triangle de Bermude Rohamov niwe wari kapiteni w'ubu bwako yahisaga nk'igiharamagara nyuma yo kubona ibyabere muri Triangle de Bermude byakekwaga ko ntawemera kuhagera noneho kumwa ku bushake bwe yari umuveterano wa kapiteni bakoraga mu kazi k'ubutabazi kugira ngo azagere ku ntego yari yihaye byabaye ngombwa kwifashisha John Mike yari umupilote w'indege z'intambara muri Vietnam yahisemo ko bakoresha uburyo bwo gukusanya amakuru y'ako gace kuva mu myaka ya kera nakusanyije buri kimwe cyose cyagombaga kumbera ikimenyetso nashatse amakarita yaho hantu mu mwaka w'1945 basha kumenya ibyari byarahindutse muri aka gace maze mbihuza n'uko ameze ubu ngubu yari operasiyo ikomeye uburyo umwe muri aba bagabo yavuze ko nibabona ibisigazwa azakuramo ingofero yambaraga kayi irya kugeza irangiye yaje gufata icyemezo cyo kujya munsi y'inyanja ari wenyine yari yarakoze ikintu kimeze nk'indege ariko gifite ubushobozi bwo kujya munsi y'amazi y'inyanja yageze yabona indege yatekereza ko rimwe muri za zindi zaguyemo mu ntambara ya kabiri y'isi za Amerika avuga ko indege y'intambara yabonye yari yarangiritse ku buryo intebe y'umupilote yari iri mu idirishya bisa nk'aho ari ikintu cyabikuruye ikintu kidasanzwe cyabanje kuyizunguza ni iki yayizamuye yishimye kuko yumvaga yesheje umuhigo akigeze imusozi nyuma y'iminsi ibiri yatumije ikiganiro n'abanyamakuru atagiye kwivuga ibigo kuko yazamuye indege yari yaraheze muri Triangle de Bermude ahubwo yashakaga kubabwira yuko yibeshye akazamura indege itari yo ubu rwose turimo kwicuza kwinshi tubabwira ko indege twabonye atari yo muzagisirikare zazimiriye mu ntambara ya kabiri y'isi ukwibeshya kwari gukomeje kwiyongera mu bashikaga kuvumbura icyishe nyuma y'akari agace abakoze aka kazi bari batangiye kujya bafitwa nk'abasazi kuko bari bamaze imyaka myinshi bashagajaga indiba ya Atlantique ariko ntacyo bageraho bagezeho bafata icyemezo cyo guhagarika ibi bikorwa byo gushakashaka iby'izi ndege byashobora no kuba inzira yayo kumenya ikiri muri kari agace gusa bakivayo bavuze ko munsi y'iriya nyanja hariyo ibirumbi by'indege n'amato byagiye bigwamo mu gihe gitandukanye ibisigazwa by'ibyo ngibyo byabaye icumbi ry'ubudukoko two muri ayo mazi muri nyanja y'Atlantique agace gahuza na Bahamas na Florida niko gakemangwa cyane kuko karimo izo rukuru zidasanzwe abacuruzi b'ibiyobyabwenge baba kunyamo kenshi nibo bakunze kwibasirwa hari amato mato mato ajya azimirira muri kari agace ariko ntibivugwe ntatangazwe kuko bwinshi biba bitanamenyekanye ndetse n'ubwinshi bw'amato aburiramo si ngombwa kubivuga gusa inzira ya Triangle de Bermude ninyuzwamo ibicuruzwa byinshi igitangaje ni uko ibisigazwa by'amato n'indege bisangwa muri Triangle de Bermude nta kimenyetso na kimwe bigaragaza yuko hari ikintu cyabaye mbere yuko bagomirwa mu nyanja hari indi zingira ry'amayobera ryavuzwe cyane muri aka gace
kuri muri werekwe mu mwaka w'1918 ubwato bunini bw'abanyamerika bwitwa USS Clope bwari bufite ubushobozi bwo kwikorera toni 19,000 bwahagurutse Barbados bwerekeza Baltimore muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ubwato bwageze ahantu hamwe muri Triangle de Bermude buburi rurengero ntageze ubu ntabukurikirana. Imyaka yakurikiyeho abasete sitifike bakurikiraho basobanurigije gusobanura iby'iryo zimira kuko byasiga nk'ibikabije. Batanze ibitekerezo byinshi ku biterwa kuri Gida, harimo no kuba hari umuhengeri mwinshi uri muri aka gace ubanza kujegeza ubu amato n'ikindi cyose kikanyuze. Joseph Bijoff ni umuhanga mu by'inyanja we yakomezaga gutsimbara ku muhengeri n'impamvu y'iri gita ryamaze n'indege. Impamvu nyamukuru y'ibi byose ni umuyaga uturuka hasi muri aya mazi werekeza mu burengerazuba bwa Amerika. Ni umuyaga utuma iyo habaye umuhengeri ugira imbaraga nyinshi kurusha izo wakaba ugira. Gusa hari ikindi kintu, umwuka ushyushye. Iyo ari ubwato buto, umwuka ushyushye ukwegera ubwato muri metero eshatu wegeye cyangwa eshatu biba bishobora ko kurangira nabi, cyane ko ari mu ijoro abari mu bwato basinziriye. Ikindi cyemezwa nk'abahanga ko ari ikintandaro y'aka gace ni gazi metani hari ku bwinshi. Munsi y'amazi harimo gazi nyinshi ku buryo izamuka hejuru izamutse ikagira icyo ikora nacyo ihita ikimanura hasi ku ndiba. Ibi biterwa no kuri gazi y'izamutse ica amazi intege, ntaba gifite ubushobozi bw'ikintu cyose gishobora kuba cyareremba kiri kuri amazi. Abahanga kandi bavuga ko kuba munsi ya Antarantika harimo peteroli nyinshi bituma gazi irimo yongera kandi ikagira ingufu nyinshi. Iyi ngingo ituma byemezwa ko ubutaka bw'umunsi y'amazi ya Triangle de Bermude mu bikirebana cyane na gazi carbonic gazi zirimo. Triangle de Bermude ikomeje kwamayobera, indege zijya guhanuka muri aya mazi ntabwo zimanuka nk'imitumba ahubwo zimanuka buhoro buhoro. Yari atwaye indege arimo atabaza ikigo gishinzwe iby'indege cya Miami. Umupilote wiswe Pepper Ini yajyaga ahitwa Nafso. Mfite ikibazo cya moteri kandi intege itangiye kumanuka, mumfashe munyabare hakoreshwe radari byibuze mbashe kugera ku kibuga cy'indege cya Miami. Uko yavugaga ibi niko indege yakomezaga kumanuka bireba ntacyo yabikoraho, ari nako asaba ubufasha bwihuse. Nawe ubwe ntiyari azi aho ari kujya, bakimwemerera ko bamwoherereje ubufasha yahise abura urengero. Abapiloti bagiye barakurikira ahantu bagiye bavuga ko bagiye basiterwa n'igihe cy'ubu, cyane cyane ko babajyaga bageze ku kigo cy'ubu cya Sterling mu bice bya Floride. Iyi bibaye ubu icyitwa Bisolo acyandwa kuma kagaragaza amerekezo ugahita gato ubushobozi bwo kuyobora indege. Umunyabutabire Einstein we yavuze ko igihe n'isanzure bifitanye isanzure ni hafi ya cyane, ari bino by'abahanga bagiye bagenderaho biga kugendera n'uburyo indege n'amato bigendera hejuru y'isi bashaka kumenya muri kiri muri Triangle de Bermude. Nyamara benshi byarayoboye. Umusaza Martin Carlin yatwaye indege z'intambara za Amerika mu myaka ya kera, ariko nawe Triangle de Bermude arayizi cyane nubwo amubereye iyobera. Kigeze kugira ikibazo cy'indege yacu mu mwaka wa 1922 ifite ingufu nyinshi mu gisirikare cya Amerika. Iyi ndege yagize kwinjira mu kirere cya Bermuda abari ku kibuga bayibona bareba kuri radari. Icyatangaje abantu ni uko ikigera hejuru y'ako gace babonye indege itakivaho iri. Yahagaze mu kirere atari ku bushake bw'abapiloti ndetse nta n'uwamenye icyari kibaye, nta n'umuntu n'umwe wasobanuraga ikintu cyari gitumye indege ifite moteri nyenereye gitere ebyiri imara isaha yose ihagaze mu kirere itavaho iri. Abapiloti b'izi ndege bahise bagerageza gutumbagira ngo bajye kuri hashoboka, ariko bahise bava mu kirere cya Bermuda baburirwa irengero. Nyuma baje kugwa i Bermuda yari yanyoye 2,070 bya metero za benzine yongera kuba yari isanzwe inywa, kandi nta gisobanuro kimwe cyari kuboneka kuri ibyo bintu.
hagiye haba ibitekerezo bitandukanye byagendaga bigendereye gusobanura amayobera ya Triangle de Bermude. Hari abavuga ko ari biremwa bijya biva ku yindi mibumbe ikaragiye izuba ndetse no mu isanzure bikava muri kariya gace, akaba nabyo biteza ibi byose. Hari n'abavuga ko ibi biremwa bishobora kuba bijya bizamukana abantu baguye muri kariya gace bikabajyana mu mibumbe yabyo. Munsi y'amazu ya Triangle de Bermude harimo agahanda k'amayobera kari munsi y'ibirwa bya Bimini. Hamogus yagiye gukora ubushakashatsi ahantu niwe wanabitangaje. Mu myaka ya 60 nibwo havumbuwe ko munsi y'amazi y'ibirwa bya Bimini hari ibintu bibiri n'ibipimo amatone bitonze ku murongo ku buryo bikuza umuhanda. Bisa nk'ibyakozwe nk'umuntu ukamuhanda murengure w'ibirometero bigera kuri 15 munsi y'amazi. Muri Triangle de Bermude umunsi watangiye neza ushobora kurangira nabi cyane mu byago bikomeye. Hafi aho hari ibiro bishinzwe amato bikoresha ikoranabuhanga rihambaye rishinzwe kuburira amato ryagiye kuzuma gukomeye cyane. Ibyorana birana n'ikirere cyane bitandukanye n'ibyandi ku isi. Umuhengeri uba hano ufite ingufu nk'iza bomba atomiki 10. Uyu muhengeri utuma amazi azamuka akagera mu byibuze muri metero 15 mu bujya hejuru. Asumbye inyubako nyinshi. Uyu ni umuyaga uri ku gipimo cya ku birometero 300 ku isaha, inshuro enye ugereranyije n'umuhengeri usanzwe. Igisa nk'igitangaje ni uko kugeza ubu nta mibare ifatika y'abariwe na Triangle de Bermude iraboneka. Hari ibimenyetso bifatika bigaragaza ko gace karimo ikintu kidasanzwe. Nubwo benshi bashaka kugaragaza icyo ari cyo, ntiharagera igihe cyo kubahuriza hamwe ngo batuye isi bamenye mu by'ukuri igitera ibi byose ni iki. Aha niho nsoreje ikiganiro cyacu sobanukirwa, tuzasubira ubutaha. Nkwibutse gukanda subscribe niba utarayikanda kugira ngo ibiganiro nk'ibi bijye bikugeraho ku buryo bworoshye. Njye nitwa Harerimana Frodoire. Ndagushimiye ko warebye iyi video. Ntuzacike muri video zacu z'ubutaha. Imana ikubibarinde.